Nguhaye ikaze nk'uko bisanzwe uri kumwe nanjye Aimable. Ubushize nigeze gukora video yerekana uburyo ushobora gushyiraho kuri video zawe mobile frame kwa kundi uba wafashe nka screen recording kuri telefone yawe cyangwa se n'ama screen shot ugakenera gushyiramo ya cover ya imeze nka telefone. Hari abantu babikoresha nyine wenda bakora nka tutorial bigisha nk'ibintu. Bamwe harabambwiye ko nyine batazibona, hari uko nari navuze ushobora kuzikura kuri Google ukaba wajya ku mbuga runaka ukazi downloadinga bitewe na telefone ufite. Hari ama application dukoresha rero kuri telefoni abafite izo mobile frame ushobora gukoresha rwose. Application ngiye kukwereka hariyo bita InShot n'indi bita CapCut, na application nziza zo kuri telefone zikora ama video abantu benshi bakoresha. Ngiye kuba nakora video rero nkwereke ama mobile frame arimo ushobora kuba wakoresha kuri video zawe zikaza ziriho mobile frame. Ubwo rero icyo nagushishikariza no kureba video ukaba wayirangiza ukabasha kuba wasobanukirwa n'uburyo babigenza kugira ngo nawe uzajye ubikoresha. Ubu rero ngiye gukoresha zino application ebyiri nkuko nazibabwiye InShot na CapCut. Mwere kuburyo washyiraho mobile frame ziturutse muri iyo application y'ubwayo. Application ya mbere ndaheraho bayita InShot, mwese ndabize murayikoresha. Nuza muri InShot ukigeramo urabona hano harando yanditse ngo create new, uraza ukajyana kuri video. Noneho ukigera muri video uraza ukagera hano handitse new ukakanda. Wamara kuwakanda uraza kugira ngo nyine ibintu byacu bize gukunda turabanzamo ifoto ya background. Ushobora kujya hano mu mafoto ndukagenda ugashaka ifoto manuke nshake ifoto mu mafoto yanjye. Ndareka mpitemo buno bururu. Nimara guhitamo buno bururu ngomba nanone kwita kuri video. Ese video ngiye gukora interesho yayo ingana iki? Bimwe niyo kuri YouTube se, ni short, ni yo kuri Instagram se. Urabona rero uzana muri canvas. Urabona muri canvas harimo amaresho atandukanye. Ngo hano hari Instagram hambere na kabiri, hari 9/16 ishobora kujya kuri YouTube na cyase no kuri TikTok naho urabona ku 9/16 byose bingana. Tuvuge rero wenda ko ari 9/16 video yo kuri YouTube. Ngo no kuvuga ngo maze gushyiramo iyi foto y'ubururu noneho ndaza nge hano handitse PIP bivuga picture in picture, kwa kundi ufata video ugiye kuyi cyangwa se foto ugiye kuyishyira ku yindi video iyo nko kuyiryamishaho. Ndaza rero nge muri video zanjye fate video ntoranye video nshaka gushyiramo noneho nyifate nyine nyongere muri size kugira ngo wenda ise nikwiramo video maze kuyiryamishaho. Ndongera nze hano handitse ngo PIP. Nuno nimara kugera muri PIP banza bahita banzana hano nyine muri album mu mafoto mfitemo kuri telefoni yanjye mitanzamo hano rero muri material nkahakanda. Namara kuza muri material nza hano handitse picture ni ofisiyo zayo zino application yitwa InShot. Uzaza urabona harimo green screen, aptishot, shooty, picture, festival. Uza hano rero muri picture. Iyo umaze kuza muri picture urabona ngaya ama mobile frame ngiyi ya mbere ngiyi ya kabiri dore n'indi dore n'iya computer irimo. Ngo rero uraza ugahitamo iyo ushaka. Tuvuge ndashaka iyi ngiyi
urabona ngiyi maze kuza, uraza rero ukayifata ukayizuminga nyine ukayikorera resize paka ikwiriyeho. Urabona rero tumaze kuyishyiraho, ariko nubwo tumaze kuyishyiraho hari utuntu turengaho ngira ngo muri kutubona ngutu hano. Ubwo rero kugira ngo turi tuntu nyine tuveho ikwire neza muri video, ngomba gukora kuri video narangiza nkajya ahantu handitse mask. Imaze kujya ahantu handitse mask, uraza ukaza hano hari akamenyetso kameze nk'uruziga, none wamara kugeramo uhita ukora muri video yawe. Mara gukora muri video yawe usa ukoramo n'intoki ebyiri ugakora zoom nyine ukagenda urambura nyine wagarandisa kugira ngo twa tuntu two ku ruhande turengaho tumeze nk'uduhembe nyine dukureho. Nuko uvuga ngo iyo maze rero kudukuraho n'uvuga ngo mask iki gice kiri hagati mw'uru ruziga nicyo ndasigarana. Ubwo rero iyo urangije gukora mask uraza ugakora kwa kaga fresh ukemeza kuri V, urabona ko enda ndabona bitavuyeho neza. Reka twongere dukore mask, dukore mask neza tubigenza gutya. Urabona ko mobile frame yacu ikwiramo rwose, ikwiramo n'inkino video. Urabona ko rwose birimo neza, birimo birajyana, bimeze neza. Ubwo rero ujya hara kuri mask nyine ukabasha kuba wakoraho turi tuntu two ku ruhande kugira ngo ya video ya wafashe ifitingemo neza. Ubu rero ni uburyo bwo gukoresha application ya InShot, gushyira mobile frame kuri video ukoresheje noneho application ya CapCut. Uzaza muri CapCut, nugera muri CapCut ukigeramo abona hano hepfo hari amavideo nakoze, ariko wowe uzahituza hano kuri new project. Ugera kuri new project bazahita bakuzanira kuzana mu mavideo yawe, uzajya hano kuri photo hano hejuru ubundi umanuke ugende nyine ushake ifoto wagira background. Wenda duhitemo uyu muhondo. Ifoto rero umaze kuyishyiramo ya background, ahandi hari aho guhitamo resho, kuko video yacu tuba tugomba kumenya aho tugiye kuyikoresha bitewe na resho igomba kuba ifite. Uvuga ngo rero TikTok igira 9:16 ngiyi. Hano kuri YouTube ushobora gushyiraho 4:16:19, ariko akenshi ijya wikoreshereza 16:19. Ubu rero noneho reka nkoreshe 9:16 kuko ahabanza twakoresheje 16:19. Iyo urangije gushyiramo ifoto rero murabona ntago ikwiramo yose, uyikoramo ukayajustinga nyine
ukayizuminga ku buryo ikwiramo. Ukakanda hano hasi naho ukagenda wongera ino foto kugira ngo ibe ndende. Urangije usa n'ukora back. Iyo urangije gukora gusa n'ukora back uraza kazano handitse overlay. Overlay ni ukuvuga ngo ubugiye gufata ifoto cyangwa se video ukayiryamisha kuri video wari ufite. Nubwo ngo urakora kuri add overlay, numara gukora kuri add overlay uhitamo video yawe. Numara guhitamo video yawe izaza ijye ku hejuru ya background, uzafatamo nabwo uyigabanyeho gatoya bitewe na nuko ushaka uko igaragara, bitewe naho video igera. Nabwo uraza ugakora muri rya bara ry'umuhondo hano, ugakora kwa kakantu ukagenda usunika mpaka birangije video yawe. Cyangwa se yaba yaterwa nyine n'uburyo ushaka. Niba wenda iri bugarukire hano, uraza ugakoraho ukajya kuri split, iki gice kirengaho hano haruguru uraza ukagikoraho ugakora kuri delete. Yo rero ubu ndangije gushyiraho iyi video kuri overlay, ndasa n'ukora back gatoya. Inkora back barahita banzanira amo obusiyo ya CapCut. Ndaza gushakamo ahantu option yitwa stickers, nikandeho. Nukuvuga ngo ariko kugira ngo ubone ama stickers n'ama template menshi yo mwi video editor ya CapCut, you making a show yuko washyizeho nyine wafunguye internet harimo za bando, nibwo akenshi bikora neza. Ubwo noneho nindangiza, uraza kuza mwa aya mastika. Umara kuza mwa aya mastika, tugiye gushakamo mobile flame, kuko ubundi hano mwaya mastika nyine ya CapCut mobile frame ziba zirimo. Ubu rero niryo tugiye kuzengurukamo tuyishaka. Tureba ko twayibona. Uzaza rero uzenguruke mwaya mastika, murabona ko ari menshi. Nugera hano uzaza ujye hano kwa aka kamenyetso ka stika gafite akamenyetso gutya nka, sinzi ukuntu kameze ariko niba kajya kumera nka computer ariko sinzi uko kameze ngaka. Uzagakora nugakoraho azahita haza amaframe ameze gutya. Noneho frame ya telefoni ni iyi ngiyi, ngiyi muri kuyibona. Uzaza uyikoreho, numara kuyikoraho urumva ihita yidownloadinga. Murabona ko ari mobile frame nziza rwose. Iyo imaze kujyamo gutya rero uba ugomba kuyizuminga nyine ukayajustinga nako ku buryo ikwiraho. Urabona ibyo tugiye gukora cyangwa tuyikore neza ikwireho. Urabona ko rero yo ikwiraho rwose utiriwe igusaba n'ibintu byinshi. Tuvuge kwa kundi ngo urakoresha mask ngo uyigabanye uyongere, ihita ikwiraho. Hano rero uragenda uyikurura mpaka isoje video zawe. Urabona ko mobile frame yo muri CapCut mobile frame nziza cyane rwose, ibari nanini ku buryo uhita uyishyira kuri
uzajya ushyira kuri video zawe igakwiraho. Ubwo rero nyine uragenda nyine ukeditinga ukahuza nyine ibigomba guhura, iyo birangije kora hano hejuru nyine kuri save ugahita usaving. Ubwo rero n'ubu buryo ushobora gukoresha ugashyiraho mobile frame kuri video zawe. Naberetse muri InShot, mbereka muri CapCut, izi application nziza zo kweditinga zitagira watermark nyine, ukaba wayikoresha ugashyiraho mobile frame. Nizere ko rero ino video yabashimishije, uramutse unyuzwe nayo rwose wayisharinga. Waba ugeze hano bwa mbere ugakora subscribe, ugakora like, ndetse ugakora no kunzogera kuri notification bell kugira ngo tujye tubana muri video ngenda ngushyiriraho buri munsi.